bagenza muri no siya bakiri mo data bara tukiri neza mami naka kwa kuburanye data nyuwagira mashimwe bana yakukenguruka bara tukiri na kwese bana utura imiryango yacu utura mirishengwa na bakozi mami ukaba data twemere kuno musuri hejuru akongera kuza ku musozi wa wera abo byose birongeka mami none twadunze data nyuwagira mashimwe yose mami tukuzamuriye kuno musi mami None data wa twese icyo twanze muri kano kanya ni wa mudayimo ni satani mu izina rya Yesu Kristo mwami nawe ukibanza hano hantu data turahaye kaje mwe muyera nazagoke mwami tukikisha ino cyacu cyose cy'uno munsi none mwami turagushimiye kuba kano kemeza data twamaze kumvira hano hantu twakubonye mu ndirimbo za rusangi twakubonye mu ndirimbo za majwi Chuva e romana, que nos chique na outra dia, era a água, e nos mandei o primeiro ato.